Ese wakoresha kondomu ugatwi ikino kimenyetso kiragaragara narasweranye none nkoreraho none si nibyo gusa banarangirizamo. Ako ninde kubana n'umugabo mu nzu ari byiza ubundi? Nabyivugira nawe. Ndakubajije ninde muntu ababwiye ko kubana n'umugabo mu nzu ari byiza? Sinabona ubusobanuro bwa. Ntabwo abakobwa bose batwita bakeneye abagabo. Bivuze ngo iyo ngufitiye ideni ukampamagara ubwanuka ndagukupa, wakabya nkakuburoka. Umugore atambuka akajya areba uko ikibuno kigira gitya, agakomeza ukabona aramureba, ukavuga uti uyu yaba nka wa wundi wari urwaye mu mutwe wabonye inkumi itambuka, muganga abwira muganga ati wampuye umukobwa, ati ukamukoresha iki se? Ati namufata. Muganga aravuga ati noneho uyu ndamucyura, namufata nkamukuramo imyenda. Muganga ati ndagucyura ati nkamukuramo n'isokore. Muganga ati hanyuma ati maze isokore ki nkakuramo lasitike yari irimo nkakora itopito nkajya ndasinyoni. Muganga ati nkongeyemo ibitaro by'ukwezi. Ubwo urumva ari umugore wawe na mama wawe ninde watwaye inda yawe? Ni mama, ni mama. None umugore wawe yatwaye yande? Yatwaye ya nyina. Ni ijambo umuntu atarakubwiraho. Ijambo umuntu atarambwiraho? Gahambe. Ugasanga umusore ari mu rusengero n'igihara cyaraje yirirwa atebeje ari kwirukanka mu mashyamba ngo arimo arasenga Imana ngo arasengera, uzamutungisha iki? Jya mu kazi. Nk'abo ngabo ndi pasiteri najya ngusohora nkujyana gereza. Ugasanga umuntu w'umusore ari aho ngaho ari imbere y'abantu arimo arirahira ngo jye nakoze ubukwe mfite igiceri cy'100, urangiza gushima Imana ni 15. Hari igihe mfashwa nkumva natera karitoma, ariko nkibuka ko idini ryacu ritambara amapantaro. Ariko hari igihe Mana Nyagasani higeze gufashwa ntera kiribiti bati yavangiwe, batelefona umugabo wanjye ati izo kiribiti nizo zivamo iyo misaraba mwambaye, mundi mwamviriye ku mugore. Akonyumvira bano bakristu ndagasa. Byanyu umugore ho mwamuhereye muvuga ngo sinzamushaka naho mubyarije abana batatu, muhorana itiku kintu mushaka ku mugore wanjye nigiki? Arabyibuha ngo arapfunyitse, nimumenya ko apfunyitsemo imigisha yatera kiribiti mukohereza amagambo bite byanyu. Nanjye ntabwo umuzungu atari umukobwa umamaga ngo ninjye nawe twakundana. Ko hari igihe azanshakira n'abasekirite umvuza muhungura iryinyo. Ntuzasenge ngo umvangirizwe, umva Imana irambwiye ngo ni njyewe tuzabana. Njyewe mwagiye kijyanye cy'akabariro ntabwo njya nze nyitara mbikora ndeba ubwo si ikiniga cyinciye muri ho. Umupuri wanjye kikawugira supanete. Usibye icyaha cy'ubusambanyi nta kindi cyanjye nakoze umuntu yareba rwose nkavuga ni iki cyaha. Ariko shaka uburyo ukabese ukuntu uri kukivuga waza warasambana. Waya gusambana ho rwose sinabihakana. Warasambanye? Nabikoze. N'ubu uracyasambana? Usige njyewe. N'ubu urasambana? Oya, ubu ntabwo nsamba, biheruka kera cyane imyaka 7. Wowe biheruka ryari? Ubiheruka ryari? Ijoro ryahise. Tanyura? Mumbabarire. Abantu mwe muri kureba Umutako TV mwamfasha ko Ni Ese wagira akakubeshya, vuga uheruka gukora urukundo ryari? Urukundo se ndukora mu biki? Gukora imibonano mpuzabitsina. Urongeye wigize umumetisi duhige. Papa wandekuye. Asa papa ngende imiri ntabwo nzi. Iyo uri gucuruza uraturyohereza. Ni mama hari ukuntu wajya gusoba ugeze ku rusobero urajwangara. Turishimye. Ese papa wambaye ikariso nziza yapfumutse ariko ninde wayipfumuye kabati? Ubu nanjye ndi kunya ku gasozi kubera uwo mugabo Gasongo. Yaraje afata wese yanjye arayifotora, nakawese na dushe na nyaga aba akubise ku rubuga, sinzi urubuga yashyizeho. Gasongo wese yanjye barayihirika. Uwo mugabo Gasongo inaha hose n'ahandi hose umurenge wose Gasongo baramubona. Yewe data we, mu kintu cyitwa gusama umupira agiye nakinaga mu izamu nyiri agakobwa, kandi n'ubu ngiyemo nta mupira wancaho. Ubu n'ibiro byariyongereje, natega ikibuno hano nkatega amaboko. Muvuge ngo amina cyangwa munabyihorere, ntabyo mbingingira. Bite amakuru? Witwa nde? Iranzi. Iranzi. Ngoma kangahe? Yego. Mbese mujya mwiga ngo inka yitwa gute? Miliki. Inka yitwa gute? Miliki. Miliki. Nawe se imbwa? Boy. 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 Uko mubyiga? Yego. Naho se ihene? Ihene bayitwa hene. Hene. Ukaryama ijoro ryose mu bibiri. Oya turu. Ituru ni iki? Ituru ishoti. Ishoti se ndabizi ugira ngo. Kuza agahita arangiza agahita agenda. Inshuro imwe. Icyakuryoheye mu kurarana n'umugabo. Hano ndi serious. Ntabwo uba urara wenyine. Urarana n'umugabo. Njyewe nyishaka nariryamiyaga nkajya numva kubyuka nkambara agasume nyine ari byiza nkabona ni sawa. Abantu hanga baravuga ngo Super ntararongora, Super yabuze gucupa kadakora ubukwe. None se nige wa mbere n'abandi utane bahari ntibasaza batarashaka abagore cyangwa batarashaka abagabo. Cyangwa ntuka wowe wabikoze. Ariko Super niwe bibasiye. Super ariko ze murashaka iyi. Nubona umugabo waturije ku mugore umwe, agatuza ku mugore umwe ntajye gushurashura mu bandi bagore. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Ibintu bizaba ari bibiri. Icya mbere, kuba idini ryaramwinjiye neza bye, atinya gutengwa. Icya kabiri, akaba nta mafaranga. Umusheri wanjye amfashe ndi kumuca inyuma, yakwiye kwakitinga, adakwiye gusa kunsakuriza, akwiriye kwakitinga kamwe akaba akambwira ati nari barogoye se cyangwa joining iya ibintu nk'ibyo. Aba joining burya iyo ubuze ukubebeza uribebeza, iyo ubuze ugutetesha nshuti yanjye wikomeza gutegereza Rubyogo, Karori, Simoni, Manuel, Perpetua, Suzana, Anna n'abandi nk'abo. No, niba waramubuze ibebeze wicare wowe ubwawe witetesha, ariko bite byawe ubwo uzabona undi muntu uzagutetesha wowe. Komeza utegereze. Zovu ntabwo ajya amenya ko ari umusaza, ariko Zovu uzamenya ko uri umusaza ufite imyaka ingahe? Ndetse ndi umusaza kugira ngo umenye ko ndi umusaza warambyaye. Mfite igitsina kimwe. Urumva wowe uzatega n'uyu agatega, ubwo se kizinjira muri mwese ko? Ndimo ndashyukwa, ndimo ndabura umwuka, asoya ndimo ndashyukwa, ndimo ndabura umwuka. Oya pu sana. Bantu bari kureba Umutako TV. Bantu bari kureba Umutako TV. Nibamuhotera muhamagara pande kabere ngiye kugira ubusa. Sinkunda abantu babi, niba waba ufite miliyari urimo nta kintu mwavugana ufite agasura kabi. Njyewe mfite imbaraga zo kwikorera, ntabwo ntura ibyinyo ngo ndatagitinga umusore ufite amafaranga. Hanyuma ufate n'umuntu mubi. None njyewe mvunike mfate n'umuntu mubi tutazasohokana, rata abantu babeshya. Nanjye narashaka nari nzi ko abageni bahora biryamiye. Muhora muryamye mukamara ukwezi mwiryamiye, ariko mukora iki? Umurimo w'Imana. Nibyo uba wabisezeranye na Bibiliya irabivuga. Njyewe nyishaka nariryamiyaga nkajya numva kubyuka nkambara agasume nyine ari byiza, nkabona ni sawa. Abagabo musuka mugatobora amatwi ntimwihebe n'imihango muzayijyamo. Kubita urwagwa ukiriho ikuzimu natsi nibayo nyirabunori w'ijanja rimwe yararwenze ruraryoha. Kanyombya wa gavura gimbwa, uyu muntu baguhemba amafaranga akayaguha, wenda muri kumwe mwabonye ikiraka. Wagiye umuzishoboye ko wansomye. Sha namwe abendera mu rushinge. Waramusomye do. Ndari bikigano ndongera nyirebe we ngusoma jewe. Waransomye. Nzi ngusoma kuri iyo mitemeri. Uyu murwa ni imite. Dore moko yaguye. Ongera ihagurutse. Urumva Duba. Reka Dumba ubu. Tega amatwi ibyo bakubaza undekere moko. Duba. Ijuru rifungutse warijyamo. Mvira ku moko. Reka tugere. Kandi ndagukoma. Ndetse wewe naragoye yagurutse kandi yagurutse. Yakore nyewe iyo mba umukobwa ntibavuga indaya nari gucuruza kakahava. Amafaranga yo gusubiza inyuma. Bwira umukobwa ari gusubiza. Nari kuvuga. Cyagenze kugusura uri kunywera ku mabere ko unyigeze numva witarutse. Aho utuye naje umukozi wawe witwa Nkundi neza. Ndakuyobewe. Ariko mugera ku ariko sha YouTube imaze kuyireba namaze kuyisobanukirwa. YouTube ni scam. Uyu mwana naramusuye akajya nkora ngo ibyo bita karese. Didi. Ntabwo izo nyashi zizaguteranya n'abantu. Nanjye nzigizemo uruhare. Bimeze biteze. Ntabwo biriya bintu ubukoze. Ubu nzaniye ibirayi byo kongera nyashi. Nizo narifite nazo ziri gutuma abantu benda kugongana. Ni ukuvuga ngo ndi umunyongera nyashi. Uretse kwa se kwa papa babikura mu mazi. Ibyo nabyo ntiwakubita amazi. Amazi akajya mu yandi. Umva se ikindi naguhishe, iyi nzu nta nubwo ari iyanjye. Nyirayo ariko mwanywe ntabwo iki cyumweru turakimaramo. Ahubwo njye kugira ngo nkubaze nta kuntu wahamagara iwanyu ukadutiza kiriya cyikoni. Natizwa imihini igatizwa ubupfa ikigoryi Imana yawe. Muze ntabwo mwebwe abasaza nkamwe mwagakwiye gutinya. Tuzongere tubeho. Kuko n'ubundi mwebwe muri ku rugendo musigaje igihe gitoya. Umuntu agakwiye gutinya urupfu nkanjye. Hasigaye igihe gito. Kandi Yesu azaza ntazatinda. Hasigaye igihe gito. Kandi ni wowe. Nzovu wagiraga kugenda uniyagagura ko. Avuye gusuragura iwanyu avuye bagutera kandi ngewe ibi bintu ndabyanga mwana mwiza. Ngewe kurusha kunyaho wa musivire. Bagenda unya ku bantu. Ntaboneye. Cyane. Cyangwa mana yanjye nanga umusuzi mu buzima. Uramutse urengeye washobora ukarya. Noneho wagira ngo yari imbere bose, uzi ukuntu anukije imodoka yose. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo uwububa ubu uhagaze. Abonwaga n'uwuhagaze. Uwububa niyame abanavuga ngo nzovu arashaje, ibuye risukuma urwanzo. Ni kimwe nuko n'umuntu yumvisha ijambo ryanjye rya mu gitondo, umunsi wose ugomba kuba ari mwiza. Yes. Ubwo umunsi umera nabi, ubwo nawe ni wowe? Oya, ibyo ni wowe. Jya mu gituza cya Burahamu.